Directeur. Niko hano habaye mu isoko ryari? Ese mudandaza ibiki ngo natwe duhahe? Abanyeshuri: hahaha. Directeur: ehe, muranseka, murabona bisekeje rero. Chef, hano hari ikihe kibazo ku buryo urusaku rwanyu rungeraho no mu biro? Ubwo chef yahise ahaguruka, kumbe ni wa musore bize. Bambwiye ngo njye kwicarana nawe. Chef: ikibazo cyabaye ni uko abanyeshuri baje bashaka kuganiriza uyu munyeshuri mushya. Directeur: nyumvira vraiment! Ubwo se ibyo nibyo bituma muteza akavuyo mu kigo cyose? Chef: oya, mutwihanganire rwose, ntituzongera. Directeur: umva mbese, gusa bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma. Nongera kubona case nk'iyi, tuzabonana. Ubwo directeur yahise asohoka we na animateur, dusigara twese twiruhutse. Buri wese yahise ajya mu bye, ntibongera kunshungera, ahubwo nsigara ndi kumwe na chef gusa, ari we twiganira. Chef: vipi tonton? Njyewe: ni sawa chef. Chef: wapi mwana, ujye umpamagara bize. Ntiwumvise ko twenda kwiteranwa amazina se? Njyewe: uzi ko ari byo koko. Abizi, uzi ko ari byo koko, uzi ko ari byo koko. Bizi na Muhire. Yose ni utuzina twiza twese, hahahaha. Bizi: none se Peter, ko watinze kuza kwiga? Njyewe: wahora n'iki wa musore we, ko ibyanjye ari birebire? Bizi: yo, pole bro, numvise ko na mama wawe yitabye Imana disi, ariko humura, turi kumwe nk'abavandimwe, nzagufasha ugere n'aho natwe tugeze twiga. Njyewe: urakoze muvandi. Nta cyiza nko kugira inshuti. Okay, abakunzi bacu, kandi dukomeza, wowe utarabashije gukurikirana ibice bibanza, wabanza ukareba aho byatangiye kugira ngo ubashe kugendana natwe, gusa urasobanukirwa. Ubwo tukiri kuganira njye na Peter, njye nabizi, nagiye kubona mbona wa mukobwa arahagurutse, ahita avuga we: chef, wowe n'uwo musore muri kudusakuriza. Bizi: wafunze amatwi se nimba twagusakurije, cyangwa ugasohoka? Abanyeshuri bose barasetse, hahaha. Ines: ahubwo uwo musore, nako Peter, naze imbere tumubaze neza, kuko nta mwarimu dufite. Umwe mu banyeshuri: uzamushake umwibarize wana, tureke twiganire twiyigire. Ubwo uwo musore yavuze gutya, abanyeshuri bose baraseka, bajya hasi. Ines ahita yicara, kuko wabonaga ari umukobwa ushabutse, ku buryo kuva aho nagereye muri iryo shuri yari yateje akavuyo. Ubwo bizi chef yahise avuga: chef: ariko mwese mwatuje, muyobewe uko master avuye hano avuze? Abanyeshuri barongeye baratuza, nkomeza kwiganira n'abizi. Njyewe: ariko uriya mukobwa ko mbona wagira ngo afite akabazo mwana? Bizi: ha, wapi, niko tumutunze, wapi, niko tumutunze nyine, uzagenda ubimenyera. Ubwo natwe twaratuje, ntangira gufata note banditse ntahari, ndetse n'abizi ariwe chef aramfasha. Igihe cyarageze, amasomo ararangira, turasohoka tujya gufata amafunguro. Turangije, bizi ariwe chef antwaza ibikapu nari mfite, anyereka n'aho nsasa, ndetse anamfasha ku buryo numvaga bindenze, anamfasha ku buryo numvaga bindenze. Iminsi yari icumye njye n'abizi ntidusigane, gusa na Ines yakundaga kutwitegereza cyane, ariko ntitumwiteho, kuko nasanze intego nari mfite yari iyo kwiga cyane, ari nayo bizi chef yari afite. Ubwo twakomeje kwiga nk'uko bisanzwe, igihembwe cya mbere kirarangira, nsanga mfite amanota meza cyane, kuko nasanze nabaye uwa gatatu, bizi we yari yabaye uwa mbere. Umunsi wo gutaha warageze, njye n'abizi turajyana. kuko nta bintu byinshi twari dufite uretse bag zo mu mugongo gusa. Ubwo twarakomeje tunyura kuri gate, tugezeyo numva umuntu umpamagaye. Mpindukiye vuba kureba neza neza, mbona ni imodoka imeze nk'iyo Clovis bamujyanagamo ku ishuri. Nibajije niba ariyo, birancanga, nkomeza nyegera. Nyigezeho koko mbona ni umushoferi wajyanaga Clovis ku ishuri. Njyewe ntangaye: "Eh, shoferi, ni wowe? Ah, none se uri kumara iki hano?" Shoferi: "Ni wowe nje kureba Peter, bambwiye ko nza kugufata hano." Numvise muri njye bindenze agaciro papa na mama Clovis bampaga, mbura icyo ndenzaho, ahubwo mbwira Clovis, ahubwo mbwira Bizi ko yaza tukajyana, ko kuko twatahaga mu mujyi twese. Twinjiye imodoka turataha. Twageze mu rugo nsanga bose bariyo bantegeranyije ubwuzu bwinshi. Ubwo njye na Bizi twavuye mu modoka, numva mama Clovis yanyoye amaguru. Njyewe: "Clovis, boss wanjye, yambi Clovis, Peter." Mama Clovis: "Wabaye nta no kwakira undi, none ngo Ubwo nahise ndambika igikapu hasi, ubundi nsuhuza mama Clovis. Papa Clovis: "Inka yanjye, niko shaka, ku ishuri bakugaburiye iki ko mbona wakuze cyane?" Twese twarasetse. Ha. Njyewe: "Nta kidasanzwe da, ahubwo buriya ni ugutuza no kugira inshuti nziza." Mama Clovis: "Eh, uzi ko ntari nabonye ko uri kumwe n'umusitari n'umushyitsi? Burya ndashaje koko." Twese twarasetse nanone. Ah, ubwo basuhuje na Bizi, turangije twinjira mu nzu dukomeza tuganira. Iminsi yari icumye ntatana na Bizi ku ishuri, ndetse na Ines mu gihe twabaga turi kwiga yarazaga tukamusobanurira. Umunsi umwe twari turi kwitegura ikizamini gisoza amashuri. Ubwo twari turi kwiga nk'uko bisanzwe, ku mugoroba hari kuba boum. Ubwo njye na Bizi twari turi ku idirishya rya salle dutegereje kujya kureba ababyina kuko batari batangira. Ines yaje aho twari turi ahita avuga. Ines: "Bizi, wantiza umuvandimwe akanya gato se, nanjye akaza akanganiriza?" Bizi: "Ha, nta kibazo, ndamuguhaye rwose, nushaka umurarane." Ines yahise amwenyuramo gake, mpita mukurikira twinjira mu ishuri, twicara ku ntebe, atangira kunganiriza bisanzwe. Hashize akanya asa n'uwiruhutsa, ahita ambwira ati: "Ines: Peter, biranshimishije kuba turi kumwe aka kanya. Aka kanya mbonye sinagupfusha ubusa. Maze iminsi niyumva ntameze neza, ndetse numva ntatekanye koko, ndumva ntatekanye kuko." Okay, ntuzacikwe n'igice cya 10. Ehe, Ines se yabaye iki gituma atiyumva neza, akaba agiye kukibwira Peter? Ntuzacikwe n'igice gikurikira ejo cya 11. Okay, turabashimiye cyane mwebwe mukomeje gukora subscribe, mukareba n'amavideo yacu dushyira hano ku Isi ya None TV. Okay, tubashimira cyane. Isi ya None TV bagezaho filime zisobanuye ndetse na comedy n'inkuru z'uruhererekane, harimo n'iyi ngiyi yitwa Kuki ari njye. Okay, mwebwe mutarakora subscribe mukande, kandi munazisangize n'abandi kugira ngo nabo bakore subscribe, kugira ngo ibyo dukora bibashe kubageraho buri munsi. Okay, murakoze cyane. Ni Alexis Tuyizere ubateguriye inkuru kandi akaba anayibagezaho. Murakoze. Got up.